Twabanje kwanza kubihanganisha kubura iyo iriya match, kuba twarayitsinzwe ni ibintu bibabaje, ari kuri bo, ari no ku buyobozi, ari no ku bafana, ari no kuba n'abandi bose bashinzwe iyi ekipe. Harimo kubereka yuko ibyo umusaruro twabonye utari ushimishije, tunabakangurira yuko bagerageza ibishoboka byose bakareba ko batanga umusaruro mwiza watuma bongera kubabanisha neza n'abafana, kuko nicyo abafana baba babifuriza. Tuvuga ko ari résultat zitashimishije, ariko mu mupira bibaho, ariko niko tugomba gushyiramo ingufu kuri match y'ubutaha, tukareba icyo twakora cyatuma ekipe yacu itsinda, yongera guhagarara neza, yongera kuyibanisha neza n'abo bafana bose baba bashigiye ekipe yabo. Nabanza kubashimira kuba barabonetse ari benshi n'imifanire yabo, nshimira n'ubuyobozi bwabo muri rusange. Byari bishimishije. Icyari cyababajemo ni uko hajemo gutsindwa, ariko imifanire yabo yari ku rwego rwo hejuru gushimira, tuboneraho gushimira n'ubuyobozi bw'abafana, ariko tubona no kunabasaba yuko twabasaba gukomeza gushyigikira ekipe yabo, kuko nta muntu bayisiganira, nta muntu utari nyiri ekipe. Iyi ekipe buri muntu wese afite ubushobozi, buri muntu wese arayikunda, atanga mu buryo bwashoboye, yaba mu mifanire, yaba mu buryo bw'inkunga, yaba mu buryo bw'amasengesho. So nicyo tubasaba abafana, bakomeze bashyigikire ekipe yabo, kuko kuba twaratakaje igikombe, ekipe wayitererana witererana indi. So ni ikintu cyangombwa cyane tubakomeza kubakangurira, bakomeze baje bafashe ekipe yabo. Natwe nk'ubuyobozi n'abatoza, icyo cyuho bagiye babona, ibibazo bagiye babona, numva twese twarabibonye. Tuba dufite n'uburyo tunabiganira, twumva ibyo ari byose bigomba gukosoka, kandi koko uranabibona yuko dufite icyizere ko bizakosoka. Assessment yanjye navuga, numvaga sinzi aho numvaga bavuga bamubara ku giti cyanjye ko ari jye wamuzanye. Ibintu byose muri ekipe ni jyewe, ari abakinnyi bajya babaza njyewe, ari n'umutoza. Nta hantu umuntu yabyigizayo nk'umuyobozi, nka chairman wa ekipe. Umusaruro mwiza n'umubi wa ekipe wose ugomba kubazwa njyewe. Nta kintu cy'itangaza. Umutoza rero nyuma almost amezi 2, ndatekereza ko nawe option zo yahisemo gutangiza ashobora kuba arazitangije yizeye yuko hari icyo zamufasha. Ibyo ari byose nawe arababaye. Iyo unaganira nawe urabona ko nawe umusaruro utamushimishije. Hari ibyari bimushobokeye, hari ibyamugoye, kubera ko cyane cyane twashakagamo ingufu mu busatirizi, ariko tuza gukubitana n'icyo kibazo cy'aho benshi batanambaye. Numva iyo ari byose nawe ari mu kazi, arabizi ko afite ikibazo, umwuka uhari arawubona, umwuka w'umusaruro ko abantu batawishimiye, yaba ari abayobozi, yaba ari abafana, arawureba, arawuzi. So iyo muganira nawe aremera yuko hari ibyo agomba gukora, hari ibyo agomba kuba yakongeramo ingufu, uko agenda areba ekipe uko igenda ihinduka. Uko nayo tukaba twizeye yuko nk'abakurikira imyitozo urabona hari ibyo ubona ariko arahindura. Hari n'ibyinshi iyo abantu bataba mu myitozo utamenya. Se twavuye Tanzania, abasibye umunsi umwe, ibiri, basibye ku zihe mpamvu? Ni iyihe mpamvu abo bagize ibibazo by'ama terrain synthétique kuyakiniramo? Si iyo utageze mu myitozo rero ntabwo umenya ibibazo abantu bahura nabyo, ariko urabona afite izo mpungenge, nawe arabireba akabona ko harimo ikibazo, akabona ko hari icyo yatanga, cyane iyo batatsinzwe bagatwara igikombe. Biba bibabaje kuri twese, ariko umutoza twamushatse arabishoboye, twe turabizi ko abishoboye. Umusaruro mubi bazawutubaze, turabizi ko abishoboye. Ibyo byo ntanabyama ko abishoboye. Umwasesinga aho yaba ari hose, uburenganzira bwiwe, amarangamutima yazamo, rimwe na rimwe bituma hazamo n'imvugo itari nziza. Ari umutoza ashobora kuba mubi, yaba mubi, bamuvuga ko ari mubi. Ariko gutukanana ntago ari ikinyabupfura cya Kinyarwanda nuba twakoresha, ariko yaba mubi n'uwanabivuga hari ukuri yaba afite, kuko umusaruro niwo ubara muri byose. So reka rwane niwo musaruro, ibindi byo bazabitubaza. Naho kuba ari igihe wamuzanye, n'igihe wamuzanye, n'igihe azanye abakinnyi, n'igihe mbazwa byose aha muri ekipe. So nta kintu rero, ntaho twabikwepera nk'ubuyobozi bwa ekipe. Murakoze cyane.